Hello, mumeze mute? Ndizera mumeze neza, nanjye meze bon, meze bombo. Abantu mwahoraga mumbaza rero ngo umusheri watomboye muri pop balloon arihe? Namuzanye, dore ngo namuguyeho, arambwiye ngo ngwino nkwigishe gutwara igare. Ubu tuba tugiye gutwara igare. Hano ari kuntera amasomo y'ukuntu igare ritari bunture hasi. Nari mfite ikibazo cy'uko rishobora kunkubita hasi nkahita nkuka iryinyo, kandi amenyo yanjye yarangije kumera, ntabwo namera irindi. Rero twari turi gutongana, ndi kumubwira ati ngo amenyo yanjye navamo biragenda gute? Ambwira ati wapi. Aha rero ibintu byose twari tumaze kubyumvikanaho, dutangiye kumvikana uburyo ki ngiye kujya ku igare. Banuriye igare rwose, hano niga kugira gute gutwara, ariko ryari rinkubise hasi, navuyeho ndi kurira. So abantu rero mwahoraga mumbaza umusheri nitomboreye, dore nguyu umusheri nitomboreye. So abashaka ko tuzamutumira tugakorana ikiganiro, mwandike muri comment ibibazo mushaka ko tuzamubaza. Bye bye.